ubu se koko namwe muzamutwa Corodina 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 Yesu Echi echi Manzaga na ndebe we mu byukuri ndebe kurudiye oya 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 Ibya bibiye ngewe ntabyo nange rero ibyo uwo mugabo ntago binde noneho bimenye yavuze ko atashaka atashanzanye ngo tubivugane ukisasaze mukaza kunde tugomba kukureba baragukunda ahubwo abiye yasaraje kunde papa ubu twitwara kubuze buriho nibwo tukubonye naye naragiye he aho wari waragiye twitwara gushate twara kubuze reba naraya majoro aza gutora umwana yaje kumutora he naraya majoro ngenda ngusha aho gato warayarara n'ubundi nzayarara nabwo nzayarara ubu byarangiye urukubyumva korodi abaho umwana wanje umwana wawe uziko bagukunda ngango habwo rwe wivumbye ukagenda n'uyu wananiranye ariko tumaze kuri kusubiza ibintu byose byabaye kuno byagenze none se kuki nire namaze kwifatira umwanzuro nkabona umuntu wankoreye ibintu abiriya bo bamara kugera kuri urwo rwego nabo bamaze kureba ikintu umuntu namukosoye barangiza akaza kunesha umuntu iyi waramukosoye mbese muri make na urabyemera urabyemera kandi numara kubyemera tegeka nawe mukoreye icyo agomba gukora none se siko kuri none Didier wanago mwa bimukoreye Didier se ninde bimukoreye wari wumva Didier sara vuga yuko twamuruzi niba tarabivuze nta wundi murozi nzi uretse wo uko niko kuri yehe ugurazana ibimenyetso we niwabyemeye nge nabihakanye ko ntabyo nakoze none uwo mubwira wasaze risa yasaze avuga ko ari nge wamuruzi chamake chishamake ngaho mbwira mbe chishamake reka nkubwire tega amatwi nkubwire umugabo wawe yasaza guhamagara umugabo wawe umuhekeye umugabo wanje umugabo wawe yakubwiye ko ari uwanje wawe nuko none namuhekeye none sino namuhekeye ngiye namuhoze pa ibi nibyo njavuga mu biganire mbabwira umugabo niba yihakana umugore afite ikiye gihamya cyerekana ko uwo mwana ari ehe none we nimba byemera akaba byemera abwiwe n'iki ari uwe ehe aranditse mwarangandikishije kizamini cyo ni cyari gushaka ugomba kuboneka icyo kizamini nanjye ndagishaka kugira ngo mwemere ko uwo mwana ari uwanyu ngomba gucaha n'uwo mwana gatanu ugomba guca bugufi ko bagukunze n'uwo mwana ugomba amazi gihe kingana iki nsara no warasaze hoje sinasaze ariko amazi iminsi nsara Afrika muri Kigali uyu munsi nacu umwana ngewe noneho mana y'umwijuru babara uwamunyereka noneho murebe mazike umumazi ugomba kumenya ko kaza ko nduzi noneho noneho rero none ze ngewe mama buko dufite muri iyi minsi ni igitangaza ko nduzi sagiye kunkubita no kwitangaza makuru oya ntabwo nagukubita pe ntabwo nagukubita twageze mu buyobozi ahubwo twaje gusanga uwe warabekaga ubaragukundaga bakagukunda bose mere abitubwiye nese twaba ngana atubwire ikintu twabanaga ukuntu mwabanaga rero uri kubyumva neza urabizi ko umugabo wawe yajyaga mu matungo ntubizi ko mwari mufite amatungo akajya guhinga akaza yagera mu rugo agasanga nta kintu wakoze wiriwe wicaye ngaho nawe tekereza icyo kintu nawe ugitekereza uravuga ko ntacyo nakoraga ushingiye kuki igihe none narahabaye ndabyara umwana agira amezi atanu atandatu ataranyirukana ikibazo yarihanganaga zikuzisubiraho nisubiraho amaze kubyara noneho ndikoza umwana ndibye umaze kujya kandi umugabo yaratahaga ibintu byose akabyikorera none ntwiteze nabwo arabikoraga atwiye wowe utwite ntabwo bizikora none se mbabarira umbwiye warazaga mu kare rero umugabo ndibye bavuga gahobyo ngo mabukwe ngo yaranyubakiye ngo umuhungu wanjye
Bezagurudi. Namu muzamusenyira abana bayo. Noneho umwanzuro umpaye nuwo. Ubaho bigeze rero uwo mwanzuro. Umwanzuro. Umva nkubwiye uwo muhungu wawe nanjye nawe shaka. Urashaka kwapfa mbese muri make. Twese ndamwica ngemerukana nawe. Icyo ashaka nuko namarukana nawe. Igirano hino bigira hano. Cahano bigira hino. Merukana nawe mpamagara paka mubgani none. Baba mpamagara bapaka ngo umugabo ngo yaje konde bango noneho nyuma yaho ndamwamagara ndamwani noneho ndagushaka umugabo araza turaganira rwose pe nta kibazo. Aho birangire ndamwani ngo yatahire. Sasa umwana meze neza. Nawe waremera. None wowe rero ukuntu uje kunyetsa wo muriro nago mbizi byongeye. Byongeye kandi ari guhamagara Claudine. Kongera ntago bindebe. Nago kongera birande. Ufaka rwa wabikoze. Nyine kuradi uyu mama nje ntumaze gukubitana nyine mukanye ngo yaragiye kureba umuyobozi nyine ngo yaje kureba ngo ngahirise yarasase ariko nahoze mubaza nti Elisa ngo yasaze bigenze gute ngo yararyamye ngarabyuka ngarashanga kugira ngo kumugeze ngo ibiki nibiki noneho kandi bavuga ko ngo kandi yari yavuze ngo ntago bigeze barogana rimwe ntago bigeze bakora ku buraza noneho nakivuka ko wa muganga nawe yari ikintu yabigenje nyine gutya nyine noneho uwe ngo yaragiye kurega rero ariko ari kuvuga ngo arashaka umubanza umugahura akakubwira ngo ibyo akubwira ubundi akabona kugira rero naye mubwira ati areka kujya mu buraza manda ndiye sinamwivurije subizi ko namwivurije basanga uburozi yararwaye se ntago byo bikureba cyangwa umbwe nuko didi yakiri yarakize natwe turashaka rero Kelisa akire Kandi ndakaniwe mu. Kona kimukunze se najyo nzamumaza ni mugene mugire byo mu. Ukorera wenda ko mwabanye. Ntabwo nabanye nawe. Kugeza bakakanya n'ubwo ngiye nabanye nawe kuberako iyo mukufasha ibintu byo kumfata. Nuruhinja rw'amezi 5 mukambwa ngo ninsoke ngende. Hejuru yawe umubyeyi uzubuzima bw'urugo. Nunicare ngo mugire inama. Mugende mu Rwanda. Nazirika nkubaza ubundi korade. Ukuntu uri kubona amabuke wawe. Ukuntu mwabananga icyo giye n'ukuri kumubona ngo. Urabona yarahindutse cyangwa umutse kuko umuhungu we yarwaye. Ntagurubaka ajye ugenda gakeye ntagurubaka ngo umenye ukuntu ibintu bimera uyu ujya kuvuga ibyo byose twararanaga twaririrwanaga abizi nka mabukwe nyine ntigeze yicara ngo tuganire nge w'ubwange nibyo byose niba byarabaye ntazi impamvu nabikoze sibyo rero abonye ibibazo bibaye ngo korodina ese ko mana ari umwaka mwiza kandi ndanagukunda ugomba kumenyekana arankunda kumenyekana kuri bi wowe ubizi neza impamvu ugomba kumenyekana wowe ubizi neza none nawe umwana wawe wasaze nawe warabyaye umwana wa gasara ahamagara runaka nago uwo muntu wajya kumushaka kugira umwana wawe akire saza wange ko yasaze nagiye gushaka ntabwo nashaka paka ni warumuntu wandange uko muvuze nawe ugende umuvuze uko muvuje nago tukuzi ugushakira iki ariko icyo dushaka turashaka korodina niwe muganga wa Ariki ikibazo bagira wafashe inzira ukajya kuvuza umwana wawe ko ntazabana nawe ngo nk'abandi turabantu nk'abandi wagiye kumva none nsanye kubukora umugore ni uganduka umugore agamba icyamiye iki irese ubwo duheruka ntago yibuka ijambo yambwiye yaramwe ngo wese nshobora kubana nawe nshaka umwana ibyo ntabwo nari ngo namukunda ngo namawe ntabwo namukunda mama we ni uzaza kunyubakira yaramuvugira gase nge yaramvugira ngo yarabi nyine kubera ko wamusenyeye urashaka no kunyuruka ajya kumwubakira Ese mama we ni watumugenda kure. None si umuntu akubwira ngo ni woza gango ni wakorotaga wowe ugenda mu rugi wanje mu gitondo ni mugoroba. Ntabwo ari mu gitondo ni mugoroba. None si byo bimenye. Niramenye ibyo rwawe. Ntabwo wabiberwa. Wamara kumenya ibyanjye. Uko amara meza biturajya gusura abantu urumva bishoboka. Iyi nsanga nduzi wacishije umugabo agasakira kana kajya ndabona mama yitonda. Are ugire ngo rero. Ndabona mama yitonda aho. Uko yaza kuba yitonda. Nanjye ubuzima nawe uzi ndimo. Nakakombye naravuze nti rero ngiye kwegera mabukwe tuvugane ngume mu rugo nemerendo baravuga ngo niko zubako nimukomeze nange nkakomeza nizo niko zubako ariko buri umuntu w'umubyeyi yagiye guhaguruka mu rugo akagenda pa hari ikintu cyakiremereye mu mutima we rero wowe urubaka ariko abo bikamubwi abo burera yire bagukata namakaritsi ugira ngo kibe ndi abagabo nange nanje kureba ikiza kiriho ni nkoreye kiraka cyanjye ngiye kwitegera mirire ahubwo wowe te gutahe ntabwo ntega ngo ntahe ntabwo hehe atanga cyamura cyane ariko pa basohoye umwana yambaye agasengeri yambaye agakabutura n'agakanzu naye nambaye akantu gakasuku ndangije ndasohoka ndagenda uyu mumama ubona mama wa Elisa Nigeze nabwira ati mubye ugiye nta gitenge fata igitenge wikingeho ubundi ugende oya arambwe ngo aha ngo koma ngo genda nyine ubundi se ngo wari wajuje kumara iki reka da akose korodi iyo jambo ngiye wigeze wumva rivuga mu kanuka korodi reka nkubwire niba ushaka ko duca mugufi agahinda ngiye mfite reka nkubwire ntabwo nikeneye kubakana na Elisa ushobora kudakenera kubyubukana ariko nk'umuntu mwabanye
ugashaka mureba mukavukana barashaka kumunura kanyica akiso hari kintu cyane uzakwica cyangwa ngacabuga akumva batagukunda cabugufi cabugufi koradina cabugufi bande nyine ninde ngunda muri mwese umuryango wose turagushaka Uri yirevo ntago nyibashaka. Uko niko kure. Buri iyo umuntu yagiye kuguturumburana numwe icyo kintu cyonyine. Ugomba guhaga nese ubu umwezi kurwanya no mu mukunzi atangiye gutera intambwe yagenda. Duhaye nyine nuko utabishaka. Kandi kindi nuko nese ubundi se njya kubakana n'umusazi. Kandi muwaze mu muvu. Ariko warabikoze urabyemera ko wabikoze. Ntago namuroze. Ariko mubwire kuri station zagenze. Mama, nese mama, iwanyi ntago ntago mu rugo ntago mugeze mukora ku kantu kakaruzi. Nari mwe nari kuri kimana ntago ikintu cy'uburozi wacu tukize. Tukize. Ubundi buriya ngo umurozi birangira yirogeye. Sibyo nubwo waba ufite umwana ngo ugenda cyangwa se ngo ukaroga barunaka ukabarangiza bose birangiza nawe wirogeye ahubwo shaka umuti umuhe birangiza kandi umva ko ndumvikana ntiyigeze asangira nanjye Elisa ntiyigeze anywa iwanjye ubwo si niwanjye ni kwa Didier kuko naje musanga iwanjye narahataye mwaramenesheje ndagenda sinigeze yewe yicaraga gutya nanjye nkicara gutya ngo sakinkeneye Umbwire risano nagiye guhurira nawe nibirozi. Uhabwire Claudine. No uravuga ko mere yiroge. None. Ubwo ni umwanzuro ufashe ko ntabwo nzukuri yewe niba ngiye naramenye uko ngomba kuvuza ndi umwana nkamenya abo nabaza nange ngomba kubimenya ukaba uri umukecuru w'imyaka 40 ntazi nange ubwange gusa ntago nkubahutse ni gute utashaka abantu wo kuvuza umwana wawe kandi wemeye ko ari wewe wabikoze mfite umwana meza sibyo nese kurudi kumbwira ngabaza guhamagara karwaye guhamagara se nawe ukabyaye nago hamagara wewe wamubyaye ngwino umwitabe ngewe sibyo ngeze ko ntamuhamaga igihe umwana yarameze naba bura matayi umwana yarashore nandikiye risa message ndamubwira ngo wampaye bibiri nimba umwana amaze yarashore nawe wemera guca kugira Didier musaza wawe wemeye kuba musaza wakaba n'umugabo wawe ntabwo wemera guca bugufi cyangwa kwiyambaza ubundi ubuyobozi se basi ndabona kumvikana nge nawe ibyawe urashaka kujya ku hande se mabukwe mwiza tujya ku muyobozi w'ubudugudu kuko no kubanza ku buyobozi bw'ibanze none ndagusetsa wowe kandi wakumise batajya gukoreka ukajya kuvura undi mwana yewe no kuri genda ugenda urega nzitaba ehe genda urega ngewe nzitaba niba uri bujya kukagare bakagwa bakampa konfikasiyo nkatika konfikasiyo niko numva niba uri bujya kwa mudugudu uvuga ngewe kamamagaza nkaza nkicyayo niba uri bujya kwa mutekano niba bakibaho njya nuzi n'icyo bari ngo baba mutekano abayobozi n'icyo babiri nanjye mfite ingingo ndengera nk'umugore wari wubatse irakurengera byo nyine nk'umugore wari wubatse urugo ugomba guca bugufi ahubwo umwana azi kumana kumana noza mavuko yitonda ko umuze mu byukuri ngenda bona yitonda nyine iyo yoreye ko umwana yamurwara ahubwo ndashaka ko urutse n'uwo muzi ukuru nkare bukuna meze nawe ndebere ko sumva ko bavuga narambika hasi umva tukayijya ehe nibyo ntabyibonyere ntabiri bukora ahubwo witonda turagera mu buyobozi bw'umudugudu kurya ibiryo mpagaze hejuru birye nase ko niko yavuga gase nabakera nabo barakoraga ubusa none nagira umbwire ngo rya ntabyo wahashe ehe ntabyo wongera kumbwira ahubwo buriya rero njye wona nifite amatsiko yo kumva ngo waje i Kigali ngo waje kundeba sumbonye naje sumbonye mbonye naje rwose erisa ngo yarwaye mumamagara kuri telefone Mumamagarira ngo aranshaka nshaka ngo amazi agomba kuvuga ngo famiye yose iragushaka ni famiye yose na grade sa gusa none Bese uzajya ukomeza wongera ndoga hano wacu yezu roga nanyere ngiye kubona mbona bandogera ndwaza umuntu nteka umwana ngo none ngo nukumeze nyine nese ubirwa n'iki ko bankoreye ntago bize ubirwa n'iki ko ari uburozi none se usungiye ko yasaze nese umusaza arifata agasara hamagara Claudine noneho nyine yaramuhamagaye ubu urumva ari igitangaza cyangwa wamugireyo nawe giriye yamubaza iki se ngewe cyangwa se tuvuga ko ari cyabihano ari cyajyano cya muganga ahubura yewe ndabona kumvikana no kuri ya mugabo uri ya mugabo ahubwo pa nuko ntacyo cyo kumwitura mfite nagishaka nkagenda aravura ahubwo nawe ushaka ubwo nagiye nakumvikana yanze umuntu ukwitabaza ubuyobozi naravuje ngewe arakira ahubwo uze njye kukwereka umuntu uvura amuvure naho ubundi urana amahoro wagiye kumuregeshaho
umuganga usana pa karamuzi nze tumujyane wo kabyara nese mere rero uwo muntu nyine dede bari bamurose aravuga ati umuntu wamurose ngiye kumuha igihano nubwo twa tutarabyemera asobanura muki wa mureta kwanza gakoma sinakomye ibyumweru bigera muri bibiri icyagatatu kikaza Usa Didier mukwereke se nibutaho Waroze Didier cyangwa Waroze Eric Waroze Didier Waroze Didier kubera tuzi ko nzi ko nta burozi umva azakora icyo ashaka kuko ntabyo nakoze Elisa yahoragiwa uwari we wese ubwo nzi ko bitazamfa nawe azabimukoresha rwose ubundi rero buriya nibyo nakubwiye ngo umurozi birangira yirogeye Elisa buri munsi naje gutwara umwana naje kwiba umwana nagiye hana naragiye ubundi sa mutumage umva reka ngubwire Corodi ese umuntu asubundi mugane kandi yazagara umutumye noneho Nyaka kwa Elisari nawe wazanye biriya bintu byose birozi akabikubita Didier yamara kubimuha Didier agasara nkanama nkavuzwa agakira aho bigeze rero Elisa ashobora kuba warabimuhaye bikamubana byinshi bisigaye ntabijugunya kabiri oya icyangombwa nuko muvuzi wa niba byaramubanye byinshi nako umuntu wabimukoreye azamukorera iki nyine bwo asanga ibyo yavuze na Elisa kandi umva Elisa yasaze kandi umva ya mpamvu Elisa yasaze yasaze none ko yasaze hamagara Corodine yasaze yasaze Igo kandi gusahamagara rabisubiramo ndabisubiramo ha ko numva numva yasaze yasaze yo disarabisubiramo ndagabanga kwebe none heje tuzanitahira ndagucumbikira urare nza tuzitahira kobe ko yasaze nese ko ndi kumubaza ngo yasaze ngo yasaze ndi ntambukwe ntambukire yimpukwe muso ese buraye haza kuba nko mumbu ese ngo ngo none naye ngo ndakwinge imana imana yavuze ngo none ngarujya gute niyirebera irabarebera turabizi kibarebera ariko abundi fite ikibazo ariko ikibazo nkuyu yaje akeneye umwana yaje akeneye ndabashaka mwenda yaje akeneye ndabashaka mwenda yarazi ko arisari wanje ubundi ntago ndabashaka mwembi kandi nababo je no mwana kandi ntago ndi buvasi ngo tujyane byanga bikunze n'ese umuntu y'urugo rumana ni yarata pa ntago yigendera warananiye ndagenda no ubwa mbere ubonye umugore yawe kanase baje ugucyura ubu ngubu none byose wabimenye baba yakana ubu ko ari ugucyura umugabo yaza abajije abajiza abazana umugabo yaza gende je gushaka abantu none yaza kandi yasaze wabanje kumuvuza subundi araho nzajya panda nyine wowe urumva arashaka kujya mu rugo hanyuma ukaba wita ku bintu nyine mu gihe umugabo akiri mu kazi ko kugira kandi arahita cyiye yabwiye ko atanshaka nicyo kirekire urumva ngo gukira arahita cyiye gende umuzane kwa Didier hani kwa mbaga atanshaka mwanjyana mukanyica oya nago twakwica nabibwirwa n'iki bwo urabona urabona mabwo yakuna yigukuna none neza faizo mu wezi kirema none sereka nkubwire ko rodi njye njye gushageza ahantu bashije ahantu base nahageze nase umunagushatse nakubura niwe uwo muco ntawe none se ubundi ni ubwambere uhageze ntawe tugira ntawe tugira agari ubwambere uhageze ntawe tugira sibyo ntaga ari ubwambere uhageze uba kakanya gutaha ni ngiye we bireba ugomba kwifatira umwanzuro wo gutaha no kudataha uba kakanya kwari igisubizo kitwa ngo ntabwo nshobora kugaruka mu muryango wanjye muza Elisa komeza apfe umugabo nako umugabo wawe mwabyara yari yapfuye utuvuye ngo arakomeje arapfuye agomeza rware mbese ndetse ubundi umugabo yapfuye ntago umuntu akomeza ubuzima ubwo mbere akumva umugabo yapfuye se umuntu agakomeza ubuzima ndetse niwe wa mbere w'upfuye nagiye ndagasanga nta bandi bahara ku mwanzuro umwanzuro ni uwo ntago nakubwiye ngo ntago nshobora kugaruka mu rugo rwanyu cyangwa mu muryango wanyu uko niko kuzi Corodine ntashoboye koza Corodine ibyo rero n'ubundi sinkibisho ntabyo shoboye n'ubundi ntabyo shoboye usasimbye gufurira abantu ubusa baranteze ngarunga imyenda yabo nayipfumisha wayipfumisha cyangwa iri hibizi ntabwo rero kuntu sase nayi ntanoka ushobora kuba warahuye n'ubuzima nyine ukakaye noneho mwari mwari tabari bandetse ngo mbanze ngende nkubita ikemenye ubuzima ubundi se nahavuye meze wari umeze neza wari umeze kungu Corodine wari umeze kungu kumeze Oya nawe ndee. Na Elisa yaravuze ngo n'umwana ngo nawe umwana we yaragize. Oya ndee biri birupima mu gitondo. Ita nibishaka bibe bitatu. Bakuba mpumeka ntarwaye ndi muzima. Ariko wumve ko ubuzima wari urimo kirya gihe atari bwo uri mu bungu. Ubu se Elisa yatarwara ubundi wari bwibuka kora bicho. Turagushaka. Nyine Elisa yatarwara. Kugira ngo n'umwana wanje na wakire. Uko byumva ni ibintu bibiri byonyine. Ndagwaye igisubizo cyuko ntagomba kugaruka mu muryango wanyu. Nyine ubwo mwanzuro se kora di wagiye ugafasha umugabo wawe. Ko ibyo kurogwa ntabyo nzi no kugenda ntago nshaka nakubwiye ko ntashaka kugaruka iwanyu mu muryango wanyu sinshaka kugarukamo hari kirenze cyo naho ubundi gusara uko mamso ahubwo n'abakunzi bakurikiye ibiganiro byacu rata ni ibi uretse ko ntakwishimira ko umuntu yasaze ni ibi twari dutegereje
sibyo bakurebe babone ne nokuntu nyine uba uri kumbwira ubundi se ubonagaruka nshingiye kuki umuntu uri kumbwira gutya nagera mu rwaka nkubitaze ahubwo bakurebe barebe ibintu ba urimo wigira barebe amahane reka nkubwire aho kugira ngo ndwanire nawe hano sibyo aho kugira ngo turwane yemwa ngwire njya kunyereka ko mwebuze umuntu ahubwo wowe nta namakuru ufite bigendere nubundi se ugenda ubundi se waruje kumara iki ngo abantu barasaze barasaze nyine None se ubi aya nagende tampaye none se bakunza none se kuri kandi kuri kandi nayo nawe ugomba kumureka kagenda ushaka wako papa tujye tuvugishukura umuntu yasaze sibyo nibwo abonye kuza kundeba none se ndebye kuko umuntu yasaze kare ko zese katari yaje kundeba none tujye tudari tamaye bakunza ari TV rero cyananye ntago tugiye gutaha tugiye kureba ibintu bya kubera hano kamera mabwo tumva turashinga amatako paka katwe duhagaze turebe none bigiye gukurikiraho